Grand frère, kubera uburyo tugira, reba mama aratwirukanye. Atari wese uba wabiteye. Reba unzana ahubwo ry'intuzi, umenya ko ari mutoya nakujwibura, mama agatangira akavuga avuga. Grand frère, ndabyemeye ko unduta, ariko nawe nubwo uri mukuru nta mbaraga undusha. Reba nk'ejo bundi twarwanye, reba boxe nagute, nta n'umwe sintari yakubwira, eh? Kuba mukuru siko kugira imbaraga. Nubwo wanteye boxe, ariko nawe narakunizera ugakunda wari gukorora nk'igicuma bamaze kumera none. Ahubwo grand frère, reka tuvuge ibintu tubisubire, reka tureke wena ibyo byo kurwana, ahubwo reka tuganire. Reba baratwirukanye kuko imirwano yacu, ahubwo reka dushake ahantu tujya twaba tujya kwihisha, wenda tugenda tubeshye ko tugira iki ababyeyi, kandi baratwirukanye kubera iki? Induru zacu. Petit, ndabizi ko umugabo wenyine ugira inzu n'aka gace ni Rwaga. Tugende tugireho turema yaduha akazu nyine, tukaba tubayemo nk'iminsi mikeya. Suri grand frère se? Ndiwe. Wowe uri kumva aho kwa Rwaga, nibagera kuri sujet y'amafaranga ni wowe uvuga. Tubizi gusa ko ndi grand frère, nibagera kuri gahunda y'amafaranga nzahita ko mvuga. Kuvuga ntabwo byanze, ntabwo se uravuga iki nabona izi bodaboda zimeze gutya ra? Usi ibi bintu bya bodaboda bubizanyemo gute? Tuve kugenda, ariko niba twimiza niho uzaba ubiteye n'izi bodaboda zawe. Ko sha muteye muturuka he? Ni iki kibagenza hano? Ko ngenda afashe imfubyi, muje gukora iki mu rugo rwanjye? Munsobanurire ku buryo mbasha kubyumva. Nyine urabona twaba tuje gukodesha mu rugo, hahoramo akavuyo, twapfuye utuntu dutoya. Utatubona gutya ukadusuzugura, noneho n'akarusho bajya bajya batwishyurira. Mbese sha akavuyo mugira mu rugo iwanyu, ubwo nimukazana mu nzu yanjye murumva tutazajya turwana nka ba cikinorisi sha? Reka ye. Niko wowe bimeze bite? Ha? Ababyeyi bazajya babishyurira? Ababyeyi baba babirukanye mu rugo iwanyu, mwashyika mu nzu y'inkode bakabishyurira? Muvugishe ukuri, mujye mu gisambo uko byasa kose. Ngiye kubahereza inzu yanjye, turandikirana. Buri minsi 5 nzajya nza kureba ko inzu yanjye imeze neza, mutakoze mutayangirije. Nyuma y'ukwezi nzajya mbona amafaranga yanjye. Kwanza se ko mwaje hano muzi amafaranga nzajya mbishyuza ari amafaranga n'iki? Ntabwo tuyazi, ariko iyo tugiye twayamenya. Mu by'ukuri petit frère, kuvuga ukuri ntabwo tuyazi, ariko tubwiye nyine twanamenya. Noneho bishatse kuvuga ko wowe n'iki cyana muvukana. Ibyo bintu ndabikunze cyane. Ni ukuvuga ngo inzu yanjye muzajya mwishyura 100,000. Kwanze mu mafaranga mwambwiye ko ababyeyi banyu nibo bazajya bayibishyurira. Mfite ikibazo cye 100,000. Kandi murabanza mutange garantie ingana n'amezi 5. Jesus. Namba mutabyemera mujye gushaka iki izindi nzu. Na ba makangara barazifite hariya hirya, nubwo bishyura 5,000. Ni ukuvuga ngo mu nzu yanjye ntimuzajya mubura n'icyo kurya. Muzajya mugishaka. Jesus. 100,000 se iyi ni hoteli y'inyenyeri 5? Harimo ibiryo n'umugore se? Reka reka reka, amafaranga ntayo twabona. Grand frère, n'akarusho yaravuze ko ndetse yatubura n'ibyo kurya ajya abituzanira, ariko n'akarusho yavuze ngo ati tujya tubyishakira. Randiro, iyi nzu ntabwo nayirenzaho amafaranga 3,000 ku kwezi. Ariko muri ibigoryi, niko sha mwari mwabona udusazi tw'utwana tuvukana? Inzu yanjye muyibonyemo akaruri. Cyakoze ku mafaranga 100,000 nababwiye, ngiye kubakuraho igiceri cya 50, ubwo muzishyura 99,900 na mirongo ingahe? Na 50. Kandi nimba muzi ko mutayashaka, shaka iyo mujya kuba, inzu ni nyinshi nkuko nabibabwiye. Witwa gute wowe? Rwose amazina yanjye nitwa Amani. Ngo iki? Umwana witwa Amani abaho? Akabeho da! Amani ufite uwo mutwe abaho? Wowe? David. Wowe witwa David? Reka ye. David ko ari izina ry'abahungu bakunda gupfubura abakecuru sha. Icyo nshimye nuko ngenda ari umukecuru, ntaho tuzahure. Mbo inzu ni iyi ngiyi nkuko nabibabwiye. Amafaranga ubwo mbahereze nimero ya konti cyangwa mbahereze nimero ya telefone? Nimero ya telefone. Ariko simpfubura. Urapfubura da! Kwanza siko sikaraveri sha, erega ndabazi, ndabazi, ntimugire ngo mwembi ndabazi. Ejo bundi yanambwiye ko wafashe akana k'abandi ku ngufu. Wowe n'ubusambanyi mu nzu yanjye uragowe, nuza n'ubusambanyi mu nzu yanjye uragowe, nkuko natangiye bikubwira wowe. Abo bantu, inzu ni iyi ngiyi tayari. Ubwo amafaranga nizeye ko nimugoroba nza gukora iki kuyabona. Kwanza n'akandi kantu mutari muzi, mutagira ngo mugiye kunshikana imari, turajya tuyibanamo sha. Ubwo bya bitatu nabyo ni byinshi. Randiro, kubwiza ukuri ni inote y'1000. Grand frère, ahubwo cya gihumbi nacyo ni cyinshi. Kandi rero nimba wahisemo ko tubana, waze tukakubera abana bikanakuriramo. Hasha, drama muri gukina imbere yanjye ni izihe? Wacyana we, wowe ngo urashaka ko njye mbana namwe? Gusa mwaba mukinyishyuye, kumva wivugisha ngo ni 1000. Icyo 1000 ugenda ugereze papa wawe na mama wawe bakime ubugoro, ko ngiye nubatse inzu zanjye muri kurya neza, sibyo? David, harya ni David, wowe ninde? Man. Wowe wabivuze neza, kuko nta n'ahandi hantu mfite ho kuba, tugiye kuzajya tubana. Nimwe mwahise ko mumbera abana, ubwo wowe uzajya umenya ko amasahani yogeje, wowe umenye ko iki ibiryo byahiye, umenye ko intebe zihanaguye, wowe umenye iki. Ubwo murumva mugiye gukora akazi ko mu rugo, ariko munanyishyura ibihumbi bingahe? 99,950. Byo kwivugishwa ngo 1000, nabarya box mukibaza aho mwambonye. Sindi sindi farije ngo ndabafasha. Nizere ko icyo kintu tucyumvikanye, sibyo? Ko sha wowe, buriya yandaye ejo bundi waguze, amafaranga yose warayishyuye? Wagira ko nzize, grand frère, narayishyuye ariko yanteye sida. Yesu we, uri kuvuga ngo urwaye sida ungana, tukazajya ugura indaya. Dore indaya ni muri iki gihe ziri guhendesha, ngo bishatse kuvuga ko nanjye nzigura nyine. Ese mu isi wabamo utatikura? Ahubwo nawe niba udashaka gufata ku kantuza, ibyo birakure. Wowe uramvira mu nzu, menye ko turi kumwe nande n'umusangirangendo hehe mu nzu, ariko nturi umwana wanjye n'icyo gisura bitazaguhereza uburenganzira bwo gukora iki, bwo kuntondagira. Mbo ubwo agiye gukurikiraho iki? Si ugutangira kutugabana ibyuma se tuzaturaramo? Reka ye. Ariko njyewe Randiro, urampa icyumba cyo kuri salo. Cyangwa ntangire mbagabure ibibuti. Ni ukuvuga ngo inzu yanjye, icyumba buri wese ndi bumuhereze, buri wese harimo ibyumba bingahe se? Ko nishimye ko wavuze ngo baguhereze icyo kuri salo, uzi harimo ibyumba bingahe? Icyo cyumba cyo kuri salo nta nicyo cyonyine kirimo. Ubwo ni ukuvuga ngo ku 99,950 muzajya mwishyura, ni ugusasa hasi, nabwo si akarago, ni igitenge. Ngo ndareba iyo mu gikoni, ndikubona mwaje mwambaye ibikoyi by'intwanyikirigwabo. Reka ye. 99,950 turare hasi? Reka reka, turajya gushaka iyindi nzu. Grand frère, kuko bivuze setu kwa Dodo hari ibizo byinshi, umutwe nzawarwara kureba ibyo bintu. Sibwo ibyo bintu nibikira. Hasi petit yangu, wabaye iki sha? Ibyo biri gukubita se kugira ngo ni namwe se? Ni abaturanyi nyine bari guhura hano. Ibi uragira ngo biriya muzabibona? Reka reka, kwanza nanabakinishije. Njye ntabwo mfite gahunda yo kuba hano. Uvuga ngo inzu yanjye ngiye kuyibasigira, mumenye ko irimo icyumba kimwe na salo. Icyumba cyo kuri salo nicyo muzajya muraramo. 99,950 yanjye nzakora iki? Nzayabona ukwezi nikurangira. Kwanza murabanza mumpereze n'amafaranga nka manda cyakoze y'amezi nk'atanu, no muri bumpereze. Nyuma mutayafite, muhamagare Karori wanyu, mumubwire ko nabirukanye nyine, mushake iyo mujya kuba, sibyo? Gahunda niyo ngiyo, ndanigendeye. What type of plane is this? Asa ubundi bose kakubaza, uyu witekerezaho ugashyira muri maternité yo mu bwonko bwawe. Reka ye. Iriya misozi yawe ndazamukiye ubu. Bose ni kuvugana nande? Ariko se Rukusi, kuki amagambo aba yakurenze? Umva, kandi nari mbizi ko kera kera wavugaga neza, ariko ubu kubera ubugoryi, umva ukuntu usigaye uvuga, sibyo? Njyewe nimba waramvomeye, wanze kunyishyuza amafaranga, ni ukuvuga ko se nyabuze si igiceri cya 50? Niko Rukusi, mbabarira umbwire, si igiceri cya 50? Uravuga igiceri cya 50, igiceri cya 50. Uzi imisozi barazamutse? Uzi imisozi barazamutse wowe? Reba kugira azamuka umusozi, reba umugongo wanjye ukuntu wabaye, reba muno ukuntu wabaye, reba amaguru reba. Ariko mwagiye mugira impamvu ki? Umuntu azakora iki? Umugongo nimba ujya gusambana ntago mbizi. Dore nese kuri kunyereka umupira nawe ufite ikibazo, warasaze pe. Nese amaguru ni umutwe ucira nk'abakecuru, ntubuze byose. Ubundi nari nabuze umuntu mpereza akazi. Urifata igiceri cya 50, ehe basi ko nkubwiye ko ari 50 ngo ufite ugahakana, nangahe? Ni 5000 se? Cyakoze ntakubeshye, hariya nzajya nguha 100 ku igaru. None nzajya nguha 100. Kwanza ngiye ku nzu yanjye hariya haruguru kwishyuza udupeti turimo, uze kunshaka nimugoroba, amafaranga yawe ndayaguha. Uri kumva neza? Tuzajya unteza abantu gusa. Hagize nk'umuntu utambuka hano mu izi nzira akumva uri kunteza abantu ngo sinishyuye, Rwaga muzima, Nyiri mafaranga, nyiri ibihumbi, ngo sinishyuye, ubwo ntiyanseka. None aha ngahe si igiceri cya 50? Jesus. Sha Rukusi, Rukusi. Bose bose, numvise uvuga ngo igiceri cy'100. Si igiceri cy'100 ubuze? Ubu ngubu igiceri cy'100 gushyira kuri 50 nangahe? Si iry'itanu? Igitanu. Ahubwo waba uri kunyica, yabaye 78. Ngaho. 78 kandi. God have mercy upon us. Cyangwa ninjye wumvise nabi, igiceri cy'100 gushyiraho igiceri cya 50 si icy'itanu se? Cyangwa nize nabi, kuko bajya babimbwira kuba narize nabi. Ubwo nzajya nkwereza 78. Ibintu byose uri kutubibwira mu maths, urambwira ngo igiceri cya zero kongeraho 100, ntabwo uba ubishyize mu mutwe wawe, ntabwo wumva ko ari amafaranga 280. Jesus. Ubwenge bwawe sinzi ntabwo usa nawe. Uzasubire kwiga, uzasubire kwiga. Uzi ubu ngubu 1000 uzaba arangaye? Noneho nyine ibyo namenya ko twamubeshye azahita tukaduhitana. Si wazahitana. Twagize amahirwe randire udabona ko dusa na cya gisaza cyari hirya, ariko nagaruka azatumena zoto. Ubu tumaze amezi angahe tutaramwishyura, none naza ntiwazishyura. Si wowe mukuru, si wowe mukuru. Erega kuba mukuru, petit frère, ntabwo ari uko kugira amafaranga. Reba nawe mugore, ejo bundi nagiye kuvomera ntabwo ari ayamba. Na n'ubu ngubu mu gitondo nagiye kumugura ibirayi kugira n'igihe ndaza gusubirayo, none dore nabyo n'ibya landlord bitejemo, none araza kwica. Grand frère, njye nawe ubona uranyanga, uranyanga. Nsigaye nyine ujya no kuvomerera abaturanyi, mama Justina sha, uranyanga. Reba nk'ubu ngubu ugiye kujya kurya, ariko ntabwo wansiga, ntabwo wansiga. Kurya ntabwo aricyo kibazo, ahubwo ikibazo ni landlord naramuka atejemo, turaza kumubwira ngo iki? Si umwumvikanye, nta kibazo mfite, nta kibazo kinda rwose. Icyo si ikibazo, ahubwo ku 99,950 uzaba wishyura ahangahe? Njyewe icya mbere cyo ntabwo mbizi, sibyo? Kandi ntanakubwiye ngo nimugoroba uze kunshaka mvuye kwishyuza ibyo bipeti nguhereze iki amafaranga yawe. Ubu ngubu reba nka kanseri idatambutse hano, akumva uri kunteza akavuyo ku mafaranga 280, mugani wawe ugiye yavuga ko ntajya nishyura, ariko yaba anavugishije ukuri, kuko ejo bundi naramukase sinamwishyura. Gahunda ubwo ni gahunda nayumvishe, ahubwo ikibazo gihari, indaya yitwa Gashirabwoba, ngo numvishe amakuru ngo wagiye gutyo, ngo urayitikura ukaba utarayishyuye, aka kanya agiye kuguhigisha amaturushira urayicikira ibana yo kubwira ibintu bya byo gutikura. Ahubwo se Rwaga, nta kuntu nanjye wangirira haba ko yabibona ko umuntu umenya kugira ibintu byo gutikura bikora gute? Ubundi nanjye nzamurire nk'icyaha agatwanywereke, iyo ndaya wazayimbwire nanjye nkakwereka ikaba nkayitikura. Umva nyine nkubwire, ase ubundi rukusi kuri kumbwira ngo uzajye ngushakira ku indaya ngo zo gutikura, we ntabwo ukora? Ntabwo ukora, aba make ukayakorera, ariko ugakora iki agataha, cyangwa se waretse tukabarana, ubwo nyine wajya ukora yagera muri 500 kagushakira indaya yo gutikura gutya. Ndi kukubwira ngo waretse nyine ugakorera 500, yamara kugeramo kagushakira indaya. Jesus. Wowe sikumbwiye ariko uri n'igisazi. Ryawe riri gusohoka ritoya cyane. Ubwo mbigenze ute? Mfungureho? Ongera muri x minus one. Ndi kukubwira ngo wowe reka uzajya uza kuvoma, noneho 500 nageramo njye kugushakira indaya ku itara. Ikora iki? Yewe se izajya ikora, ntuzajya ikora. Wowe utikura indaya. Indese kandi? Ariko rukusa ko nawe ukiri muzima, waje gusara. Umusazi namubonye anyuzana hepfo, ntabwo namubonye. N'ikirusho namubonye atambuka, none se? Yasaze asigaye atuye amashashi. Izina rya Yesu, ahubwo leta nisanga naragukoresheje izampana. Iza. Okay, none ibyo tubireke. Ni ukuvuga ngo 280 yawe ni ukuyaguha sangahe nimugoroba? Inde? Ariko hashira wansiga nk'urumogi ibintu indese kandi ibintu uvuze bikuye. Ntabwo turi no kuganira, nta nubwo wajya wiha akabanga basi gucira nk'ibatamwa wowe. Habaye iki? Aho bigeze, reka njye kukurebera amafaranga. Yande? Yewe, ntabwo bikiri nimugoroba pe, reka nyashake nyaguhereza umve mu maso. Abaye 500 kuko bavugishije amagambo menshi. Jesus. Urabizi ko tuba tugomba gufatikanya kugira bitatugora. Kuri amafaranga yanjye nyishyura 50. Petit frère, urabizi ko ntize kuva mu Kinyarwanda. 50. Ibihumbi? Oya, amagana, igiceri. Eee, petit frère, ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Ndiro daraje ngubu. Dore uko mwicaye, ndi kubona n'umwana yiturumbuye, ariko sha mfite umwanya wo gukina namwe. Landiro, ariko ibintu byari sawa. We uri kunyibarizwa ngo ndakomeye, ni urwana ndakomeye, ndakomeye nyine ko kareba. Nizere ko amafaranga yanjye ndi buyacyure ariko. Rwose Landry, umugabane wanjye nari ngiye kuwumuha. Sinumva David afite n'ubwenge sha, umugabane yari agiye kuwutanga. Mwese we wawutanze hakiri kare, kwanza ni nangahe? Twumve nyine nimba koko muri abana b'ubwenge, abana b'umutima, abana beza ubundi baragabura. Nimba ari 45,000, 45 n'ibiceri 25, tukamenya ko tubitanze. David, nangahe ugiye gutanga? 50. Harya nimba nibuka neza, David, ari wowe na Amani ninde mukuru? Si wambwiye ko ari Amani mukuru? Ugiye gutanga 50,000, we yatange 49,550. Ndatungu, ugira akazi sha, ko mbona wambaye nk'umusazi. Rwose Landry, wabyumvishe nabi, nakwibwira ko agomba gutanga. Yaho hajemo no kumva nabi. Nangahe yewe sha? Si igiceri cya 50? Mu izina rya Yesu, igiceri cya 50! Ubwo ukumva ko mukuru wawe ayo mafaranga yose azayakura he? Nari ntangiye kubagirira impuhwe, wagira narababyaye. Ibyo nibareba. Nimba mudashaka kuva mu nzu yanjye, mumbwire hakiri kare. Kwanza guhera aka kanya mumbwire itariki muzamperaho amafaranga, cyangwa njye namwe duserere. Rwose Landry, niko twanze kubikubwira. Ibiki ubwo? Ubwo nta babyeyi tugira. Yesu umwana, burya nta babyeyi mugira? Nese nkuko nabibabwiye, ngiye mfashe imbabare. Umva, reka mbabwire, tugiye kubarana. Ntabyo tubara. Kuko tutize imibare. None ubwo njye namwe duteranyije umutungo, inzu ko nayubatse neza, kandi ubwo nibijya muri leta birasaba ngo mbahereze préavis ngo mushake iyindi nzu. Umva mbabwire, mwa bana mwe, nimba mudashaka guhangana nanjye, nimumvire mu nzu yanjye bikiri mu maguru mashya. Ahubwo Landry, Ni uko tutakubwije ukuri. Kuha ubwo? Ni uko wafashije imfubyi. Jesus. None ubwo bishatse kuvuga iki? Basi nimundebe mu cya gihumbi mwari mwambwiye. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.